Twongeye kubaha ikaze muri igihe Spotlight ni ikiganiro cyacu kigaruka ku makuru aba ari kuvugwa muri iyo minsi ndetse n'ubusesenguzi bugiye butandukanye. Ni byiringiro ze muri kumwe ariko ntabwo ndi jyenyine kuko ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Tony. Meze neza cyane waze. Ibintu biracamo. Biragenda nta kibazo. Turagarutse nanone rwose muri kandi niyo turiho. Ubu ngubu Tony imikino igeze muri kimwe cya kabiri. Ni hamwe abanyarwanda bajya bagati ibintu bigeze. Aho umwana rero agenda niyumve ariko ari nabyo tugiye gukomataho gatoya cyane kuko ni ikiganiro kitari kirekire muri rusange aho bigeze kimwe cya kane ni imikino wabonye ute birumvikana mpereye naho waruvuze ngo bigeze aho umwana arera nyina niyumve twatangiranye amakipe 24 uyu munsi dusigaranye amakipe 4 bivuze ko amakipe 20 yose yamaze gutaha ikindi nanone navuga ngo nkuko muri kimwe cya kane twabibonye noneho bigeze aho bigoye kuza kuvuga ngo nikana kushobora gutaha amakipe yose arasa n'ari ku rwego rumwe arasa n'afite ubushobozi ahubwo araza gukora cya kintu kimeze nk'amahirwe kugira ngo ikipe imwize kubasha gukomeza nkeka ko cyane cyagoye cyane cyangwa se cyagarutsweho cyane mu mikino ya kimwe cya kane no kubona amakipe agera mu minota y'inyongera gutera penalty twaribonye kuri match ya Cote d'Ivoire na Mali tubona kuri match ya Congo ikomeza tubona kuri match ya Afrika y'Epfo ikomeza ubona ko ni igikombe cya Afrika nkuko twavuze ngo imikino y'amatsinda yagaragayemo gutungurana kuryoha ishanwa riri hejuru yikani bishobora no kurangira nanone tuvuga tuti igikombe cya Afrika kirangiye kare kandi kimaze ukwezi cyane ariko abantu benshi bakomeje no kuvuga ko bishobora kuba ni mugi ari cyo gikombe cya mbere ngo kiryo cyo mu mateka kuko habubonye po ama posti y'abafana muri Afrika bisanzwe abanyamakuru bakomeye atari nabinaha gusa benshi bagiye batandukanye ku mugabane aba hari kunyuramo abakinnyi biburayi nawe akora ka reaction bigaragaza ko iyo match yarayikurikiye ariko wenda twibuse kimwe cya kabiri ni imikino yatangira tariki 7 n'ejo bundi rwose kwa gatatu match ya mbere bamwe banabyagwe bagati na Afrobeat n'amapiano ubwo birumvikana n'ikipe y'igihugu ya Nigeria ndetse na South Africa wenda duhereye ngaho ni South Africa yakomeje umunyezamo wabo Williams akuyemo penalty nye za Cape Verde ibintu bya mbere mu mateka ya ma competition yose yo ku migabane itandukanye sino kuvuga ngo ni igikombe cya Afrika gusa hari yo Nigeria navuga iri gukururira mu irushanwa ni Nigeria yatangiye ndumva itsindwa na Guinea inganya na Guinea igitego kimwe inganya igiraho ariko uko bizamuka iri kugenda ikurira mu irushanwa niko ravuga kuko na rutahizamu wabo Victor Osimhen we yavuze ati noneho ubu ngubu uko byagenda kose tugomba kugira finale wo ni umukino ubona umeze ute hagati ya Nigeria na South Africa navuga yizirika kuko ni imwe mu makipe nayo ari kugorana cyane noneho byamaze no kugaragara ko ifite umuzamu wakizera njye navuga ko na Nigeria yantunguye kwitwara kuriya kuko nkuko bimeze ubu ngubu amakipe yose n'ubundi ari muri kimwe cya kabiri cyangwa se nkuvuga ngo amakipe yose yayoboye amatsinda nta nimwe ikiri mu gikombe cya Afrika yose yarasezerewe kuba turi kubona noneho Nigeria twavuze yatangiye nabi inganya na Guinea Equatorial igitego kimwe kuri kimwe iraje igeze hano igeze muri kimwe cya kabiri igiye gukora na Afrika y'Epfo ni ibintu nkeka nanone biza kugorana gupredictinga ariko nanone na amahirwe Nigeria nk'ikipe isanzwe ari inkuru impamvu nayoze ngo yarantunguye ni ikipe ubundi wabonaga aho ikina ukabona nta kwitanga kurimo ariko ubona ko ari ikipe noneho yagerageje guhuza ifite ubusa ubwugarizi bukomeye n'ubusatirizi bushobora kubona igitego bakeneye cyangwa ibitego bakeneye ariko ubwugarizi bwabo bumaze kwinjizwa igitego kimwe ngira ngo n'ubundi nicyo cyo kuri Guinea ahandi hose bagiye batsinda batinjijwe igitego noneho wagira no kuri Afrika y'Epfo nayo ni ikipe yagaragaje ko ikomeye nk'uko wari ubivuze ifite umuzamu mwiza Ronwen Williams wigaragaje muri kimwe cya kane akuramo penalty nye za Cape Verde nta gushidikanya ko ni umukino uzaba utoroshye
ariko nanone naha amahirwe menshi cyane ikipe y'igihugu ya Nigeria ko ifite ubusatizi nk'uko wavuze bafite ba Osman bafite abasore bakomeye hagati barimo ba Iwobi bashobora gufasha Lukman niwe ikipe ifite ku bitugu urumva ko ni ikipe ikomeye kandi ishobora kuba ifite n'izina nta gushidikanya ko nyuma y'imyaka 10 cyangwa 11 kuko Nigeria ifite igikombe cya 2013 yakongera ikacyegukana mu gihe ugiye kureba nko kuranirwa Afrika y'Epfo heruka igikombe cya Afrika mu myaka hafi 30 ubwo bari bacyakiriye urumva ko ni ikipe n'ubundi itari isanzwe igera kure kugera na hariya ko bafana bafana navuga ngo n'andi mateka cyangwa se n'izindi nzozi zabaye impamo nta nubwo ari ibintu barabaramutse basezure muri kimwe cya kabiri atansi ariko ni ikipe South Africa ni ikipe ikomeye kubera ko ifite umutoza Hugo Bruce w'umusaza ufite experience iki gikombe aragifite 2017 yagihesheje Cameroon urumva yaciyemo bibiri gusa cya gatatu agarutse muri demi-finale yacyo we nta kintu ubona yaza gushyira kuri aba basore b'ikipe ya South Africa birumvikana amahirwe nafite afite ikipe imenyeranye niko nabivuga muri 11 be higanjemo Mamelodi Sundowns hakazamo Pasita wa warahiri umukinnyi ufite experience hakazamo uyu musore ukina muri Portugal muri CD Trofen n'abakinnyi bake biyongeramo hejuru y'aba Mamelodi ikipe yagahita yubaka bigakora ni handi rimwe nanone yatsindwaga ati impamvu batsinzwe ni ya kipe imwe igize noneho mentalite ni imwe ndetse barabikora bigakunda Hugo Bruce urumva ko nk'uko arabivuze n'umutoza ufite experience kumva ko nyuma y'imyaka 5 irindwi yongeye kugera ku mukino muri kimwe cya kabiri hafi ku mukino wa nyuma nta gushitiganya kongera akagera gukina umukino wa nyuma nanone kandi nanone nk'uko nari mbivuze uko kugira ikipe isa n'imenyeranye abakinnyi bajya gukina umukino umwe ubahuza nk'uko twabibonye mu mikino yose Afurika y'Epfo iheruka gukina biraza kubaha imbaraga ziyongera imbere ya Nigeria tuve abantu bari no kugatira kimwe cya kabiri cy'ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza ubwo ni South Africa na Nigeria tugiye noneho ku bihugu bikoresha igifaransa ni ikipe y'ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire iri mu rugo ndetse na Ubananzambe Republika ya Demokarasi ya Congo iyo ni match uri kubona ute nyuma ya Cameroon twavuga ko izutse bwa kabiri imeze nka wa muntu rwose wahaba amahirwe ya kabiri akagaruka ku isi noneho waje gukorera ijuru yarabirangije ubona ko ukuntu igarutse ku mutoza udafite experience ariko bigaragara ko navuga ko ngiye ndi kubona Cote d'Ivoire ari ikipe imeze nk'ikipe iri kwitoza cyangwa se ifite impamvu nyinshi zisunika bitaba ngombwa ngo n'umutoza ngo runaka uri bugira iki kuko warabibonye ko yahise ahindura n'abakinnyi bakinaga ba Jean-Michel Seri barakina Max Arengradel barakina ubu ngubu Frankesi aricara nabanzemo agatuza aho yinjira ukabona afite ishyaka ibyo byose ni ikipe ya Cote d'Ivoire imeze ite mu gihe tutarinjira wenda mu bakinnyi bakomeye itazabifite kuko ruvuze urumva Cote d'Ivoire ni ikipe navuga ngo yagiye izamuka ku kagozi nyuma yo kurenga amatsinda bigoranye isa naho yasezerewe ikazamuka mu makipe atatu mu makipe yabaye gatatu meza izamutse muri kimwe cy'umunani nabwo ubona bigoranye irenze kimwe cya kane bigoranye kandi itsinze amakipe akomeye itsinze Senegal itsinze ikipe y'igihugu ya Mali bibaye ngombwa ko yitabazwa n'iminota 120 birumvikana ko ni ikipe ifite amahirwe menshi cyane dore ko iri no mu rugo iri makipe ntahaga amahirwe irushanwa ritangira amakipe binahaga amahirwe yo kugera kure yo kuyatwara igikombe ariko nyuma yo kubona uburyo iri kugenda navuga ngo ikomeza bigoranye isimbuka imitego igoye bihita binsubiza inyuma mu marushanwa atandukanye uribuka Portugal yatwaye Elo ya 2016 wibuke ikipe y'igihugu ya y'Ubugereki itwara Elo ya 2014 naho ngaho nyine uhita ubona bigenda bigorana ukabona ko
nta kabuza n'iyi kipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire ishobora kuza kugera kure. Noneho bagiye guhura na Congo, nkeka ko nimwe muri features bahitamo guhura nazo mu makipe asigaye. Aho guhura na South Africa cyangwa na Nigeria, wahuramo na Congo. Kuri njyewe niko nabihitamo. Ndaza ndakwereka impamvu. Impamvu ya mbere nuko Congo ni kipe nayo yigaragaje, ruka ko umutoza wayo Sebastien Desabre yaravuze ngo amakipe ngo ari kugaragaza urwego ngo nuko yiteguye kurusha. Ni kipe ko kubona ko yiteguye kurusha bigitandukanye nuko Afrika, nuko Congo yarisanzwe yitwara mu gikombe cya Afrika mu nshuro ziheruka. Wabonaga bakina ari kukabona harasa naho bafite icyizere cyinshi, bikarangira basezera ari kongo ni kipo ni ripoze. Hari ibintu umutoza Disable yahinduye ku buryo bakinnyi ubona bahuza, ariko nanone ni ya kipe nayo ubona ko igihusha uburyo bwinshi cyane rimwe na rimwe yubayeho ngombwa, ku buryo nka Cote d'Ivoire iramutse ibashije guprofita icyo cyuho byayorohera kurusha uko yahura n'andi makipe, kuko nka Cote nka Nigeria bari kumwe mu itsinda yarabatsinze. Afrika y'Epfo twabonye ko ari ikipe isa naho yegeranye mu guhuza umukino, bishobora kugorana kuyitsinda. Hanyuma ku ikipe ya Cote d'Ivoire ifite izaba ikindi idafite abakinnyi bagera kuri bane. Ubwo hari Odion Cossonou wahawe ikarita y'umutuku kuri match iheruka ya Mali. Umuhungu wahawe amakarita abiri rwose akiri kare cyane mu gice cya mbere. Hari rutahizamu Diakite Umari, uyu nguyu niba abantu babyibuka ni wa mu ni umwe watsinze igitego, urabona Fofana yateye ishoti akora akantu gato igitego kijyamo aserebura akuramo jezi, nyamara yari yahawe n'indi jone. Biba bibyaye umutuku, abantu benshi ntabwo babibonye. Hari Serge Aurier nawe wujuje amakarita, hakaba ndetse na Christian Kouame nawe wujuje amakarita. Iki cyuho cyaba bakinnyi bane uratekereza Congo idashobora kugiprofita, kuko nahoze mbona abasesenguzi benshi bari kugenda hagati, nyamara mwitondiye Congo ahubwo niyo kipe igaragara nkaho iri balanced kurusha andi yose muri iki gikombe, kubwira ubwugarizi hagati ndetse n'imbere kwa ba Wisa, kwa ba Bakambu, kwa ba Elia Meshake n'abandi bagiye batandukanye. Iki cyuho mafite n'abagaka kutari hagati wa kinywa ku abakinnyi bane bose badahari ku ikipe ya Cote d'Ivoire ntabwo bashobora gutuma itakaza umukino. Ni cyo gikomeye kuri ikipe ya Cote d'Ivoire imbere y'abafana bayo, ariko nkeka ko aho bikomereye cyane ni mu bugarizi kuza gukina badafite Serge Aurier, bigaragara ko yabafashije cyane, birasa kubyara ibibazo. None imbere ya Congo twabonye ifite imbaraga nyinshi mu busatirize, ko ngubona ko ihagaze neza, ifite umuvudu umupira wihuta umuvuduko, bishobora kuza kugorana kuza kubona umusimbura cyangwa se kuza kubona niba uriya hagaritse ikipe ku mutoza wa Cote d'Ivoire, noneho ashobora kuza kongera guhuza umukino. Ariko nanone yego ntabwo bafite abakinnyi bane, ariko turebe muri ya mazina yari asanzwe mu ikipe yatangiranye n'umutoza Gase mbere y'uko yirukanwa, ntabwo abangaba benshi babanzagamo. Bigaragara ko yegwenda ni ya kipe nanone yari yagaragaje imbaraga nke kushobora gusesererwa, ariko aracyafite amazina menshi. Cote d'Ivoire urabona ko ari ikipe igerageje kwibuka, ifite amazina akomeye ku buryo bitagorana ku bijyanye no gusimbuza abakinnyi bane badahari kuri uyu mukino. Hanyuma rero ngayo nguko imikino ya kimwe cya kabiri, ni ku wa gatatu tariki 7 hazabanza umukino wa Nigeria na Afrika y'Epfo ku isaha y'isaa moya, nyuma hasoze ku isaha y'isaa yine umukino wa Cote d'Ivoire ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ndatekereza tuzagaruka tureba noneho icyo kwitega muri finale nuko ibintu bimeze bitewe n'icyo iyi mikino izaba yasize. Birumvikana cyane, tugomba kwigarukaho tukareba amakipe abiri agomba guhatana igikombe cya Afrika cya 2023 muri irushanwa riri kuba ku nshuro ya 34. Reka tubashimire cyane. Ibindi byose inkuru n'utundi dushya twose tubera muri Kani ni kuri Igihe, aho usomera amakuru yose agiye atandukanye kandi akugeraho neza cyane, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacu, ariko no kuri shene ya Igihe Sport uri buze cyangwa se uri busangeyo iki kiganiro.